Rusange. Nari mfite abahungu babiri, umwe yararigise, barimo kumbwira ngo yagiye Uganda, ngo yagiye Uganda. None Bugande ni ukurigita muzehe. Yararigise. None ga ubu nsigaranye, ubu ngubu nta mwana ngisigaranye. Iso yari yaje arambwira ngo akeneye kugushaka. Ugenda usubira iwanyu uje mu batwara indabyanga. Baza baca umugani bakavuga ngo ubuza iburyo akama ibumoso. None ga wemere umwana wawe umbohokire, ndashaka kuzungu. Wewe ndiwikanga umwana wawe, ndiwika nakubwiye ngo ndiwika. Oya ndataha. Uragira uti ndataha iwacu mu batwara. Kandi ndakwisabye mwana wanjye. Singumana mu banyabyinshi n'imbarama. Ndakwisabye di, ndakwisabye. Oya ndataha, ndataha iki cyo kimenye. Nimba ari wanakaniye dada ubimenye uyu munsi ndataha ubwo ico gaco nushaka ukireke ico kizoba nticoreka kuba dore ntabwo ushaka kugira gute. Ndakeneye kuzungura niko nawe. Ako abantu bikige ngo ukeneye kuzungura umukazana uri kurasubiza soba ukutyo. Uko ari kumbwira uko ajye ni ijambo babwira umukazana ariko kuzunguraga byamyeho umwana wawe. Oya byamyeho. Nimba byarabayeho ibyo ni ibyaka ntabwo ari iby'ubu. Byamyeho. Imyaka turimo ntabiri kandi ntabyo nemeye. Ntazunguye njewe rwinikiza buyoga mba mbaye imbwa. Ndakurahiye sinobintsike narashkoye ntibishoboka. Isuku uku ibibazo ntangiye guhura nabyo umugari ho gipfa ukundagira gute uko akasaganira ntangije mana we kadatu uko utangiye kumbwira amagambo nkari yanze kugenda ngo ntahe ako mwana wanjye mbibwira umugabo utakiriho mana we yanze ko ntaha uko dada yaraje kunjyana none akaba yaje none karambwira ngo Mama wawe urebaga noneho irungu usigaye ukuntu twakaza dukina na musaza wanjye none gubu nyine aracecekere mwana wanjye ceceka ibyo ngibyo ubyihorere agahinda ka musaza wawe tukihorere wihangane nuko nguko twarihanganye na mayi narihanganye naje n'umwana wanjye ahangaha nyine nta kundi twobigenza gusa ni ukwihangana ni ukwihangana nyine gusa ukuntu twakaza dukina na musaza wanjye naje uko niwe mwana narisigaranye abandi bose barahabutse nyine nawe ukurabizi bazoza narisigaranye wenyine abandi bose barahabutse none nawe aragiye. Ubwire papa batumire kubera sinosiga njyenyine mu rugo. Oya niyo boza atagubunganira kuri ya mwana wanjye. Oya nyine twihangane. Kanefu yari umwana w'umutima tahuye n'abariya bose bandi. None ga mama twihangane n'iminsi bizabishika n'abandi barapfuye nyine bakihangana ariko twihangane. Ndakora mwana wanjye. Ariko iyi si by'abantu bayiboneyemo urenkanya asezerana umwana w'imyaka 17 kera ngo arapfakaye nawe abaye umupfakazi kanje ibibazo ngira nje wabaye nyakamwe kanje narapfushije umugore wanje yarambyariye abana benshi bakuze kuriya none nyasezerana akabapfaka ingana kuriya gwinikiza nawe aramumyinye murebe imyenda nari namuguriye ariko mana we kandi akangako mwene nyasezerano wanje tiyagaza yambara ubusa nk'abakobwa ubu nyine iwe nyine agaza kuda umuta mushoneshereze nyine ibitugu ntibisigare hanze none murengwa apfuye atambaye nino myenda yiwe nyikaburire ngire gutese ariko iyi si isiziyemuka iyi si tunye nyasezerano afakara kagenda ife kuyimushiraga niyiwe n'ubundi nayiguze gari yiwe nubwo umugabo yapfuye acyari umupfakazi ariko ga n'umwana waje nubwo ari umupfakazi w'abandi nyine ariko iyi si ntawe uzi kwayo. Niko yewe mwana burya narakubwiye nti wanjye ariko n'ubu nyine ndacarumye ako muzehe ko ntako wabaye uko nguko wawapfuye umugabo wawapfuye ni jewe watumye bagushima ukuganda umugabo sindakaba nubwo mbona ashaje nari nkubwiye ndakubwira ngo njari no kuntera system kuntira kuguma gucira ariko urantutse. Kuguma gutya aho ndakira. Ntagutuka kera uko witesheje agaciro. Kuraza ukabwira umukazana ngo uramubyarira. Icyo si igikuru, nyemerera nkora ico nshaka. Nabyanze. Nyemerere ngere ku ntego. Nabyanze. Ngere ku ntego. Ahubwo reka mpamagare dada ze ntaha. Ngere ku ntego. Nicyo cyatunyanga uko ntana na dada. Nutanyemerera uzohangayika kugeza witse mu. Nzahangayika ariko sinzakora icyo kintu kicyo cyo kimenya. Kugeza witse mu butaka. Ahubwo reka je no kubwira mukuru wawe. Uzohangayika. Yewe mwana wanjye, ko ndi mu kugusanga buri gihe uharira, ni iki wabaye iki? Ko twese twapfushije, nje napfushije umuhungu wanjye, nawe nyine wapfushije umugabo wawe, ariko agahinda kanze kukuvamo. Ni iki mwana wanjye? Iki mwana wanjye cyakubayeho ko agahinda kanze kugushiramo? Mbwira ikibazo ufite uzumbohokaho. Mukecuru nta kibazo. Oya yambwira, ndabizi ko hari icyo uhampisha. Mbwira icyakubayeho ko agahinda kanze gushira kandi twese yaratubabaje. Mbwira uzombohokaho nta kibazo. Ni nkanyoko, uzufata nkanyoko, kubera ko ucecekanye ikintu si byiza mwana wanjye. Ndabizi naje ko nta kibazo n'ukuri. Nta kibazo. Oya yambwira uzumbohokaho mfate nkanyoko, ndi nyoko. Yego ndabizi nyine uri mama, ariko nta kibazo n'ukuri, nta gahinda nyine. Oya ndakubona mu maso ko usigaye ugira agahinda kenshi. Mbwira uzombohokaho kuko uzubohoka kuri nyoko. Ntacyo n'ukuri ariko. Oya hari icyo uhisha. Mbwira nta kibazo. Ntacyo. N'umwana hari icyo ampisha nubwo atambwiye, ariko hari ikintu acecekanye mu mutima adashaka kumbwira. Reka ntegereze ndebe.